Inzovu y'imirindi. Se umpanagura ibiki? Oya, ariko se ubundi tutagiye mu bintu byinshi nta nama, ariko byarambabaje kuba umuyobozi atarakemuye ikibazo cyanjye, abantu bari banyishe. Sha nawe Rugwiro, ariko se ibintu uriya mugabo yavuze nibyo, ngo abakobwa babatera inda? Si ubundi ubu tutabeshye koko, mu njyewe muhora mu bintu by'akazi, ahangaha mu mudugudu wacu hari abakobwa baterwa inda? Ntabyo uzi. Reba hariya, harya hariya kuri ruriya rugo, harya ni Mukamana, ni Mukamana. Mukamana. Wa mukobwa we mutoya wigaga primaire ejo bundi rwose, do inda ni nyarwege, ubu ngubu igera hano narabibonye nkubitwa n'inkuba. Umukobwa yiga muri primaire agasama, kandi wasanga ari bya bisaza ko yarigushije ra. Njye ubundi hari ikibazo mba mfite, ni bande babatera inda? Erega kera twari twararezwe, ababyeyi batwigisha, ariko ubu ngubu ababyeyi b'ubu bashumura abana babo, ugasanga ntibabitayeho, ugira ngo Mana we. Ariko njyewe hari ikintu yarigwishije ukuri, uriya hari ikintu mubyeyi. Nabonye njyewe akenshi ikintu gituma abakobwa basama, hari umuryango nk'ubu ufite umwana, abana babo bazirikira mu nzu ngo bazajya bahora mu gipangu, ngo nabyo gusohoka. Iyo umwana adasohotse ngo amenye ubuzima bwo hanze, iyo abonye akanya ko gusohoka, haragira no bya bindi atakuraga ari mu gipangu, akisanzura, dore ngaho mu bahungu agiye mu biki. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Ariko nibyo rugo. Ariko dore nk'ubu ngubu Clever Forever turabareka bakisanzura, bakajya hanze bagakina Ariko rero reka utazajya ubareka gutyo gusa ushumura, hoya, ugomba no kubigisha abana, ukababwira mu myaka iyi n'iyi bigomba kugenda gutya. Reka tukigisha abana bacu. Ariko se ubundi ukwiriye ubu nk'uwo mukobwa, umwana azamubyara umwana ungana kuriya? Ntumbaze nawe, ariko iyi minsi wowe urayizi se, ko nabonaga ba kera twitondaga, ariko naramubonye, ni ukuri kw'Imana, Yesu we, cya rusoka kiransokagura umubiri wose. Bya bindi by'abagore. Njye rero hari ikintu ubundi nk'ababyeyi tugomba gufata ingamba rwose, abana bacu erega abana umwana wakuze neza agira umumaro igihugu. Mbega! Ubusa nk'uwo nguwo, erega igihugu hari ikintu cyari kimutezeho buriya. Ashobora kuba yaragiye kwiga neza, yakora akaba umwarimu akigisha abandi, ariko ubu ngubu Ngo yari umuhanga kubi, ngo ni urugabo rwamushutse, ngo niwe rwaramuhaye ngo taci niba ngo ari ibi. Ariko ubundi ubwo nk'urwo rugabo rwateye ako kanindura rwo gakuba amazuru ku musozi, uwo rwashakaga iki kweri? Uwarufata akarufunga abarurenganya. Hari ikindi baba bashaka se usibye kwica u Rwanda rw'ejo koko, Mana we? Ariko hari abagabo ngiye bancanga, hari abahisemo uwo mwuga wundi wo gushimisha abagabo, kuki ngenda agafata akana gato kakangiriza ubuzima? Nanjye byaranyobeye rwose. Rugwi, mbabarira wigira icyo umbwira, ahubwo icyo nkusaba, abana bacu tubigishe, yaba umuhungu ntazatere inda, yaba n'umukobwa ntazaterwa inda, kuko nakwiyahura rwose, ntacyo naba nsigaje. Erega buriya Oya. abana bagenda nk'ababyeyi, uzareba abana bagenda nk'ababyeyi, ashobora kubona nyina cyangwa se uko yari ameze kera. Ariko ntabwo waterera iyo ngiyo ngo abana bazamera nkatwe, wajya ukura koko. Mwese abana ntibiga imico hanze aho ngaho, n'abandi bahura bakabanduza. Ase ubu kweri icyo kigabo wasanga gifite urudaro kigeze mu kanwa, kikaba cyaragiye hejuru y'akana kangana kuriya. Uruda wowe ni rwo uvuga, gafite ahubwo n'abana baruta abo ngabo, afite abasaza, ngo abana be barenda gushaka abagore, ngo afite inkumi rwose zenda kurongorwa, nawe uri aho ngo reka, ni mukuru, ni umusaza, ni umusaza. Tugomba kuzabwira umuyobozi agatanga ikiganiro cy'uburyo abana bakwirinda abo bagabo neza, noneho abana bose inkumi zose, abana, abasore, bakaza muri icyo kiganiro bakabigisha. Ariko bihera kuri twe ababyeyi, dufasha abana bacu, tukabicaza, tukabaganiriza, ntacyo dutinya kubabwira, tukababwira ukuntu bagomba gukura n'ukuntu bigenda. Abana bacu hari ikintu baba, kandi twe ababyeyi tubigiramo ahubwo uruhare. Umwana wanjye ntazamere nkanjye, wenda Nutabikora nawe azamute. Nyine reka tuzaganiriza abana, kandi ni wowe uba wagiye kunywa hehe, dore uko usa. Ibyo bintu byo kunywa ubuzanye aka kanya. Wimbwira Uzi ko nabi. ubivuga tuma inyota inyica. Inyota ikwica, wagira ngo barazikuroze. We Macenga wa mbwa we! Urambaza iki se wowe? Hagaranze nkutse kubeshya. Unca kubeshya? Vayo vayo, ntabwo kubeshya sha. Gute sha? Wa mbwa we, turikora gutya tugakorana amabi yose, wahise wagera mu nama ngo bampaye 30,000 y'akazi nkakenyereyeho. Umva nkubwire. Ugakenyereraho nyine. Umva. Nese ubundi Madungu, reka nkubaze, wowe buriya unkoraho ukankoraho ukagera ukavuga uti nitwe twagukanze, twari kugarukira he koko imbere y'umuyobozi? Ngatekereza Wigeze ubyumva wowe? Wigeze ubyumva mbivuga? Wahise uvuga ngo rwishigisha yararusoma kuko ampaye akazi, byo si ishyari? Ngo iki? Ni ishyari nyine. Njyewe umva nka kuriya wikora. Ahubwo reka nkubwire, wagize Imana hari umuyobozi, mba naragusekuye. Wewe ndabona dushaka n'ibintu byo kurwana. Ahubwo none rero nenda nagusekura. Unsekura se? Unsekura se? Urabona ndi isombe njyewe? Urabona wanshyira mu nsekuru ukansekura? Ngaha niba uri umugabo bigaragaze sha, bigaragaze nyirankabari. Kubera no kundakaza. Bigaragaza. Njyewe wayitonda ngo kubera no kundakaza. Sema ubu ngubu urabona wambarusha imbaraga koko? Oya, bigaragaze ngewe nkwereke, bigaragaze, bigaragaze. Oya, mbabarira Amadungu, mbabarira ubigaragaze nkwereke ngewe bigaragaze. Oya, njye mu mutwe nawe. Ngewe bigaragaze Madungu, iyo nguma wese urayibona, Muzita urayibona, ndaza ndagukuramo iyindi rwose. Araneza mw'abana mwe, araneza mw'abana mwe, nta muntu ureba. Ndakuniga nda urigira ibiki? Ndakuniga ngewe. Wa musenzi. Nkufashe nakwereka uretse. Urandebera nyana y'imbwa inkubise inkokora yo mu mutwe ninkafata uretse. Ubundi umwana agenda nka se. Papa yibye 40, 20 shada yayarira amandazi. Ubundi kwa mama arandarika nawe ntakabeshyere papa ngo aba yama araha. Papa yibye 40, njye njyanye 20 yayarira amandazi. Nese ugira ngo Guseka iki koko ubwo ngubwo? Noneho washaje burundu. Wowe ntabwo uzi ibintu by'abayobozi, ntabwo Yego mama. ntabwo wabimenya. Kamaguruka kamakwakire. Ntabwo wabimenya rwose. Sister, ni ukuri nari nkukumbuye. Yego se. Seriye pe, nari nkukumbuye. Kureba mana yanjye. Cyabyo si ubu uri kureba n'ivumbi riba rirwiho. Ugiye kuri agatebe nzo tuganire. Mbwira amakuru rwose. Tebuka, tebuka. Sister, uzi umunaniro mfite? Umunaniro uteye ubwoba. Usigaye unsetsa rwose. Uzi ahantu nagiye? Ambwira ukuntu byagenze. Abaturage baho baranyobeye. Ntabwo bazi gufata neza uturimo tw'igikoni twabo, ariko sinzi pe. Se, ni nahanga ariko wasanga ariko bimeze nzakweka. Abantu bakuru. Abantu bakuru b'abasaza, bo ntabwo bizi. Sizo ntabwo bizi. Narigwisha ubwo sinasene bari bafite. Ntabwo uzi umunaniro mfite. Umunaniro mfite uteye ubwoba. Njyewe narumiwe, nibwo bwa mbere mbonye abasaza bameze kuriya. Batazi kuhira. Yagize umunaniro Ubwo bakuruhije nta n'isoni. Kubi. Ubuzima nongeye ukuntu byangendekeye. Maze iminsi ndi mu kazi kanjyenyine, naravunitse rwose. Nawe ibisigaye uzabikora. Sister, ni ukwihangana nyine. Noneho mama aranarwaye koko. Tuzabigenza gute ko? Ni ibibazo, turashaka ukuntu tujya kumureba. Mba nta kundi nyine, gusa umenye ko navunitse. Noneho uyu munsi rwose bana yanjye si umugabo twaganiriye nawe yampaye umwanya. Kose noneho amafaranga yanjye nzajya mpora nyabura buri munsi mbura amafaranga. Ubuse bwo noneho kandi katagiye mu kabari noneho yatwayajyanye. Ntabwo noneho nongera kwibeshya, nayisigiye hanze ngo ngiye nanjye ngo kugura aka gafanta mwe, none mbuze amafaranga. Ariko se uriya mugabo we azanye bageze ryari? Noneho ntabwo muhereza, turabonana rwose na 20,000, 40, 20. Si ubu noneho ndamuhera, noneho wenda nyice, ntabwo nihanganira aya mafaranga. Dore aho nahereye ukwiriye nceceka ngo umugabo ngo nkunde ngo ngumaha, ntabwo mwihanganira amafaranga yanjye we. Rugwiro we, enda hano, tebuka ubone undebere ishyano mpuye naryo. Tebuka, ariko noneho turabonana, ntabwo nyira turabonana. Uri kugira ngo twongere tuganire se? Ganira iki nawe se? Gusa ni ibiki bibaye? Ikibi urumva habaye iki se? Amafaranga yanjye nanone urongera waratwaye, warahiye kunyiba ngo nijyawe utazatera imbere muri uru rugo, uzajya waba unyiba uko ushatse. Wangize ikigoryi bigeze. Ariko si ubu nanjye ko naguye, ntitwari twicaranye hanze? Wigira icyo umbwira. Amafaranga yarananga sinayuzuye mu gitondo. Narakwihangana, ariko noneho aya mafaranga yo aragukoraho, nta kintu umbwira. Ni amafaranga yawe natwaye kwiba. Wayatwaye aho yimereza ugira ngo Kandi- wize Amafaranga natwaye. Ngiye mpamvu ngukubise nuko mbeshyeye. Ngiye mpamvu ngiye, ntabwo nkunda umuntu umbeshyera rwose. Ntabwo ngukubise mbishaka. Ibintu nabyo byo muri uru rugo. Ugiye kumuhamagara? Igerayo nta Ese bagabo waretse, nanjye ntabwo ngukubise mbishaka. Ariko ubundi wamvuye Si umbeshyera. Urusura rubi. Ese ubundi nanjye ntabwo mba ngukubise mbishaka ariko. Nzibaho, ceceka nivugire vuba. Ubu ugiye kwiteza abantu ubazana mu bibazo by'urugo ushaka iki? Baba, nanjye ntabwo ugiye guhamagara ushaka. Atamfata se ubundi wacecetse aho. Alo muyobo, wiriwe. Nshaka ko unyemurira ikibazo. Ni ukwiriye Rugwiro uramuzi? Ni umugore we, ariko nanone si umugabo wanjye. Temura rwose, umugabo arananiye. Ariko ubundi tebuka. Sawa sister, wongeye ngo kwa Rugwiro. Kwa Rugwiro? Yego. Rugwiro se ni uwahehe? Erega sister, ni ibya kiyobozi, ntabwo wabimenya. Ahubwo reka ngende. Ariko abayobozi mwaragowe, ubu ugiye kwirirwa ugenda ngo ugiye mu baturage. Niko bimeze, nabigira nte? Ntabwo njya kwiryamira mama we. Niko nahisemo, nabigira nte se? Waragowe. Abayobozi, noneho papa aranyica. Ariko se ubu nk'urwo rugabo rwo gakuba amazuru ku musozi, ubu nk'urwo rugabo. Oya, wimutuka n'ubundi se ko byaba. Mutangiye kuba ibibwa. Action, urushyi kandi.